nka afandije Kabarebe twarahuye nari mfite indirimbo rero nk'umuhanzi kandi umusirikari nari nateguriye afandira amanuka ava aho yari yicaye aramanuka nyura mu basirikare araza ageze imbere yanjye nabo arabyina n'abayobozi barayibyina umuhanzi w'iki gihe ari kugenda akaja muri studio yanditse agapapuro kariho amagambo y'indirimbo zaririmba nta melody ntaki akagenda akabira producer ati nshakira beat nje indirimbo nayikoranye na King James nibo nifuje kuririmbana nawe twararirimbanye ariko turirimbanye nari nzi kubwo yamfasha sibyo iyo ndirimbo twakoze igasohoka garuka dufatanye kurwubaka kuko ibyiza bikorwa n'abandi ntambarira senya ntiyubaka hirya hino mwihisheyo iyo mu mahanga mwihisheyo iyo mu Burayi mwihisheyo Amerika yose mwihisheyo Aziya yose mwihisheyo bahora babasaba gutaha kwituze ni muza kungufu muzabonana garuka dufatanye kurwubaka kuko ibyiza bikorwa n'abandi ntambarira senya ntiyubaka Cyose koroneri wavutse Rwanda majoro wavutse Rwanda kapiteni wavutse Rwanda liyetona wavutse Rwanda wararwanye rwose uratsindwa wagutsinze ntaho yagiye ahora gusaba gutaha kwituze nuzakungufu muzabonana garuka dufatanye kurwubaka kuko ibyiza bikorwa n'abandi ntambarira senya ntiyubaka ni muzehe Ntamukunzi Theogene ariko kandi wakumenye imyaka yashize mu buhanzi by'umwihariko akaba ari umucuranzi w'iningiri akaba n'umuhanzi Ntamukunzi muraho neza amakuru ni meza amakuru yo mu minsi ya corona n'ubuhanzi amakuru y'iyi minsi na corona n'ubuhanzi bwacu bwabaye bahagaze namwe murabyumva kubera iyi corona turategereje kugira ngo nirangira tuzakomeze twendereye ese niyo mpamvu wahise ureka iby'ubuhanzi ugahita wigira mu buhinzi ntabwo ubuhanzi naburetse kuko ni ikintu kindi mu mutwe ariko ntabwo nari kwicara gutyo gusa ngo ntegereje igihe corona izarangira kuko ntabwo nkizi byansabye rero kugira ngo njye no mu buhinzi ngo abahanzi by'ubuhanzi byabangamiwe na corona bagannye ubuhinzi cyangwa se bagana ubuhinzi ibyo ngibyo biterwa n'umuhanzi ku giti cye nkanjye ku giti cyanjye ngewe nagannye ubuhinzi abandi bo ntabwo namenya inzira bagiye banyuramo wenda hari n'abagikomeje ntawe wamenya biterwa n'amikoro ya buri muhanzi reka ture ku buhanzi bwawe buri Ntamukunzi ni muntu ki murakoze Ntamukunzi ndi umuhanzi gakondo uhanga indirimbo za kinyarwanda zijanye n'ubuzima busanzwe hari ubw'igihugu ari indirimbo z'Imana nuko nguko reka dusubize inyuma dusubire uko inganzo gitangiye byatangiye bite Ntamukunzi unatubwira imyaka ufite kugeza ubu ngubu uri kubona ntakuze ku maso ndakuze ariko mfite imyaka 57 yose yose ubwo urumva ko Imana yangiriye iki kugiriye wamugisha yangiriye ubuntu ubuhanzi bwatangiye gute byatangiye ryari bikomora kuri nde ubuhanzi bwanjye nabutangiye ndi umwana muto nabutangiye n'umwana muto muri za 78 ubwo
natangiye ncuranga iningiri, ariko ubwo ncuranga iningiri ntabwo navutse nzi kwicuranga, nta nubwo nari nyizi, ariko hafi yaho twari dutuye hafi iwacu hari umugabo wacuranga iningiri mu gihe cy'amataha y'inka, ubwo yabaga acuye inka nawe, nkumva ko kantu kari kuvuga neza, nkagira amashusho yo kuzamenya kari, kuko ntabwo narabaga nzi ko ari iningiri. Rimwe nshika mu rugo nko mu masaha 11 n'igice, nambuka gasozi nzamuka kandi ngiye kuri ako kantu, ubwo iningiri rirengera cyane iyo bwije, uyicongera nk'hano ukumvikanira ruguru. Ngeze unsanga umugabo yicaye ku gatebe ari gucuranga iningiri, nditegereza ngerageza no kukamusaba kuko ntabwo nari nzi akari atoya, ati niba ushaka wowe nzagukorera kawe. Byabaye ngombwa none ko nongera kumanuka gasozi, nambuka kandi nsubira mu rugo. Wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka hafi 8 9 ngo ndakomeza kakacuranga numva ku mugoroba nongera nsubirayo, ariko kakaningiri wambwiye kuzakama byagenze biti. Ati ndacagashakisha icyo nyine bakoreshaga amahembe, ati nimba ihembe nzakagukorera ati nzakagukorera noneho, ariko nkabona ukuntu gaforume, none uzi ikivovo cy'insina baciye igitoki, noneho nje nkafata ibirere kubireba, nkazinga kuri cya kivovo ngafunga neza, narangiza ngafata icyuma ngakata, nkazamura kakantu kameze nk'akaningiri, nkashirangamo igiti, narangiza nkafata umugozi nkashiraho, ngafata kakantu naje gakuwa, nkumva kari kuvuga, ariko kari kuvuga buhoro, bikanshimije. Nuko nabitangiye. Handi umuntu w'umuryango se warabyirageje? Umuryango wanje ucuranga iningiri se? Oya, nta uretse muzehe wanje nacurangaga nawacurangaga ikembe. Gore bisa nk'inganza ariho uyikesha? Naho ndanyikesha, ndayihakesha, uretse ko ntatangiye ncuranga ikembe, ahubwo nje natangiye nkunda gucuranga iningiri. Hanyuma rero ubwo buhanzi utangiye ufite imyaka 8 kugeza ngo uri muri 57, bwakugejeje kuki, bwakumariye iki ubwo buhanzi? Ubuhanzi rero wenda buri gutera imbere ubu. Mbere y'intambara abahanzi bari bameze nk'ubundi twarakoraga, ariko wapi ntugira icyo ukuramo. Aho dutangiriye kumenyekana rero mw'iki gihe, nk'uhanjye natangiye kumenyekana cyane muri 98. Byagenze gute kugira ngo umenyekane? Icyatumye menyekana hasi ya 98, 96, 7 kugeza 94, narahunze naragiye Congo. Aho ntawukire kuko n'ubundi narahunze ndi umuntu w'umusirikare komeze nk'umuhanzi, nari umuhanzi kwanza ko nafite n'indirimbo kuri radio, kuko indirimbo yaje kuri radio Rwanda nayisizeho muri 70 muri 83, no 86 plutôt. Ubwo yari imeze gutingiye icyo gihe? Iyo ndirimbo yitwaga ingorane z'ifaranga. Tugiye twibutse gato ako karimo kuntu kari kameze. Ingorane z'ifaranga ubundi zibaho rwose, ubundi zibaho. Nabonye amafaranga 500, nshaka ico nyakoza ndakibura, nza kwibuka kwi Kigali muri Bicumbi bapakarizayo. Ingorane z'ifaranga ubundi zibaho rwose, ubundi zibaho. Nabonye amafaranga 500, nshaka ico nyakoza ndakibura, za kwibuka kwi Kigali muri Bicumbi bapakarizayo. Ayo mafaranga nayagize impamba, maze nje Kigali, ngeze Kigali muri gare, amafaranga nari nsigaje amabandi arayanyaka, nshaka iyo ndarara rwose ndahabura, ntangira kurara munsi y'ibiraro kandi nabuze wacu. Nemwumva uko nababaye.
icyo gihe nibwo wateze ukajya i Kigali ubonye kubona 500. Ubwo nyine ni igihangano ntabwo nagiyeyo ariko uko nabitekereje bura mfite aho nabikuye. Indirimbo imaze kujya kuri radio banayicuranze icyo gihe nko mu rusisiro cyangwa se aho mwari muturanye byari bimeze bite? nawe urumva umuntu nari ntuye mu giturage nkangaho kwibonera kumva umuntu ari kuvugira kuri radio rero abantu baraje barancungera bati twakumvishe kuri radio icyo gihe hari n'abahengezaga muri radio ngo reka bari wo muntu uhagazemo. Numva byari bitangaza kumva ngo ngiye navuge kuri radio kandi kujya kuko kuvuga kuri radio icyo gihe byari bikomeye ntabwo ari nkuko kugira ngo njye muri studio byansaba kugira ngo ngere i Kigali niko byari ibi bivuze ngo wawe musitari kuva cyara rero niko bimeze. Hanyuma rero ukomeje ku mateka y'igisirikare ukuntu wahunze n'ukuntu wahungutse duhe gato kuri aya mateka. Uko nahunze nuko nahungutse nuko nabayeho umusirikare njye nabayeho umusirikare mu gisirikare cya mbere noneho cya exfar dutsinzwe turahunga duhunze njyewe ntabwo natinze Congo nagezeyo twahunze 94 96 ngenda tahuka ngeze hano mu Rwanda tuja muri integre hano muri Nkumba icyo gihe umuntu w'umuhanzi rero nkanjye nahanze pe mbana wese morali mu nganda aho ngaho ntangira akazi kanjye mpanga zirandiri bumva z'ubumwe n'ubwiyunge zimwe zakanguriraga abanyarwanda bari hanze gutahuka zimwe nababwiraga nti burya mu Rwanda baratubeshaga aho twari turi ngo mu Rwanda ngo bari gutahuka bari kubica siko biri mu Rwanda ubu n'amahoro zirandirimbo zose natangiye kuzihanga icyo gihe. Iki gihe ufite irihe petri mu gisirikare? Ni petri rya kaporari. Hanyuma rero ubu ugeze ugarutse mu Rwakubyaye indirimbo zawe zafashije benshi twibutse nk'imwe wahimbye ifite nk'inkuru mpamushingiyeho. Indirimbo nahimbye ni nyinshi ariko wenda ngiye kuvuga imwe. Kugaruka dufatanye kurwubaka kuko ibyiza bikorwa n'abantu ntambarira senya ntiyubaka hirya hino mwihisheyo iyo mu mahanga mwihisheyo iyo mu Burayi mwihisheyo Amerika yose mwihisheyo Aziya yose mwihisheyo bahora babasaba gutaha kwituze ni muza kungufu muzabonana. Byare by'icyo gihe rero iyi ndirimbo yatanzeho umusaruro. Iyi ndirimbo umusaruro yatanze yatumye abanyarwanda bari hanze mu buhunzi hakurya iyo bumvaga iryo jwi ryanje batereka da bati si wo nguko kari kuririmba kandi abantu baba ngo batahutse barabica noneho bituma abantu bagiye barayumva batahuka cyane ko nanjye nageze aho ngaho nkora muri komisiyo y'igihugu n'ubwiyunge tukajya tujya Congo tujya za Tanzania ukangurira abanyarwanda kugira ngo batahuke. Iyo nagiraga rero mu nkambu ngaho bakabona mpari kandi bari bazi ko njubwo nararirimbye ariko ndicwa barumirwaga cyane. Barumirwaga wari igihe twigeze kujya Tanzania tujya mu nkambi ya kure hafi y'Uburundi yari hafi y'Uburundi tugezeyo nsanga y'abanyarwanda hene wacu iki bati kwa ngo barakwishe ntireka ndahari rwose ibintu bati ntabwo byumvikana baratubwira ngo mwarishwe ngo mumaze kwishwa ijwi ryanyu niryo bagenda bagarura nti ukubeshya ndahari singiye wasine muze bati ni wowe ababishaka rumwaza tugataha twewe turashaka kugira ngo abanyarwanda mwe gukomeza kwicira hano mu mashamba hangaha kandi mu Rwanda ari amahoro. Reka dusubire inyuma gato Ntamukunzi hari ubuzima umuntu aba yaraciye amakaro wenyine ubumenyi ariko kandi abo hanze rimwe bakanabyitiranya cyangwa se bakabishyitera mu urwenya. Mu myaka 2 wamaze mu mashyamba utarataha mwari mubayeho mute mwakoraga iki dishusho y'ubwo buzima? Mu myaka 2 nari maze hanze twari mu buzima bubi icyambere ni ubuzima twarimo turi abantu tekereza igihugu cy'u Rwanda nava ko cyose cyaterutse cyagiye hari hirya muri Congo hari za Mugunga za Katare za
urumva ubwo buzima abantu twari dupfukiranye. Noneho ikindi n'ahantu tutamenyereye, ubwinshi bw'abantu ahantu tutamenyereye, twari mu buzima bubi. Twaryaga imfashanyo. Iyo mfashanyo ni iki? Nta kagamere kuzuye udushyimbo, utugemeri tubiri twuzuye ibigori. Hari naho byageze ndetse ibyo turabibura. Bakaja batanga kimwe cya kabiri cigameri y'ibigori, kimwe cya kabiri cigameri y'ibishyimbo. Urumva twari mu buzima butari bwiza, twari mu buzima bubi mbese. Nk'ibindi bikorwa mwakoraga se bisa nkaho wenda bibangamiye abaturage, byari nk'ibihe bibangamiye abaturage mu urumva niba muri mwari ingabo zatsinzwe, hanige mwapangaga kugaruka gutera igihugu? Ibyo nyine bari abasirikare bakuru byari bihari, twagezeyo bari abasirikare bakuru bati tugomba kunja kwisuganya tugasubirayo, kuko bo ntibumvaga yuko twanatsinzwe. Kandi nkatwe abasirikare batoya, iyo bagushize wajyagiyo, ari no mpamvu bamwe bakomeje bagashwiragira mu mashamba no bagishwiragirayo. Burya ni bari abasirikare bakuru baba bari kubashuka. Urumva rero nuko byari biri. Ugize gutya wiga inama yo gutaha, icyemezo gifashe gute, byaje bite? Uko njye nafashe icyemezo cyo gutaha rero, njye mpunga njya hakurya muri Congo, ndamwajya asigaye mu Rwanda n'abana, njye ndambuka njyayo. Ngeze rero amakuru ntagenda abura, hari abacegeraga bakaza mu gihugu, hakigeramo basubira hakurya mu makambi bakatubwira bati iwanyu baraho bameze gutya nkabyumva. Ariko uri hakurya hari icyo gihe ntabwo atinyukaga kuvuga ngo nje ndashaka gutaha, kuko hari amamodoka meze yazaga aje gutegereza abantu bagomba gutaha iwabo mu Rwanda. Izo modoka bakundaga kuzitananga abahutu. Sikirirwa ku kibuga aho ngaho, nje nabaga mu nkambi ya Katare, sikirirwa zitegereje abantu bashaka gutaha. Rero yasimbukaga yaba yayigeze mu basi agataha ngo nguriya ni inyenzi, nguriya ngo yari umwini, mbese ngo yari icitse ibintu nk'ibyo ngibyo. Nta wavuga ko arataha icyo gihe muri 1996 hava kari butaye. Imodoka imeze ite? Zari imodoka nziza, amakwasiteri meza cyane. Yari amakwasiteri niyo yazaga ageze nko kuri 6. Noneho ngewe ko nafashe icyemezo cyo gutaha, ni nahunze na murumuna wanjye n'akana kanje kamwe k'imfura. Ndavuga nti se ibi ni ibiki? Byageze aho igihugu cy'u Rwanda kiti turashaka abanyarwanda bacu be gukomeza kuburabura hariya, kubimanganira hariya, baza kudukura aho ngaho kugira ngo batuzene mu Rwanda. Ntitwabyumvishe neza, benshi ntibabyumvishe neza, ahubwo twarashwiragiye twirukanka za Nyiragongo, turamanuka iyo hepfo mu mashamba nyine. Ariko nageze mu mashamba hagati ndavuga nti ndi kumwe na murumuna wanjye, ndi kumwe n'umwana wanjye, ndakomeza nshwiragire mu buhe buryo? Fata icyemezo ngenda nsubira inyuma, ntavuze ngo ndataha, ariko nje ntashye. Nuko ndaza rero nsubira inyuma, ngeze aho bita za Mugunga hano, nsanga imodoka zirahari, nja mu modoka ndataha. Uba winjiye mu inanga abahutu? Neza niko bayitaga. Bayitaga ngo inanga abahutu, ariko nagezemo ho nsanga ni muri nkunda abahutu. Ntikandagiramo, nasaze ari muri nkunda abahutu ahubwo. Ugize gutya ubugarutse mu gihugu, wakira uti ubwo buhamya nabwo n'ubu ngo hari abantu bashidikanyaho? Ngeze mu gihugu nakiwe neza cyane, kuko izo modokari twajemo twaviragamo hano mu Dende, bakatwakira neza, icyo kurya twarukiraga iminsi 2. Ku munsi wa 3 buri wese ubwo yabaga yavuze waba urataha mu makomini ko babyitaga icyo gihe. Uwajyaga gutaha iwanyu bakaguha imodoka igutwara, ikarito y'amasafuriya, idebe rya biswi, kira kitu ibiringiti, ibintu byose bizagufasha ugeze iwawe. Urumva ko rwose jewe ngira mu Rwanda, kandi n'abandi bose twari kumwe, ndatekereza n'abandi ariko iyo bageze mu Rwanda ariko babibona, ibigeze mu Rwanda bavuga uti mana yanjye kuki ntatashikana. Uba ufashe icyemezo cyo kuza gufatanya n'abandi banyarwanda kurwubaka, hanyuma rero wakoze iki? Ubu ngubu Ntamukunzi ahagaze gute? Urakoze. Ngeze mu Rwanda icyo nakoze, nakomeje mu buhanzi bwanje.
ubuhanzi bwanjye bukoresha mu gukangurira abanyarwanda bari hanze nasizeyo, ndetse habaho muri Congo, haba no muri Tanzania n'ahandi hose ku isi baba bari. Reka ntekereze indirimbo zibakangurira gutahuka, nta mpamvu n'imwe yo gukomeza kuba mu mashamba kandi iwacu mu Rwanda ari amahoro. Niyo mpamvu natangiye kuja ntekereza mpanga zira indirimbo z'ubumwe n'ubwiyunge, indirimbo zikangurira abanyarwanda gutahuka. Humva ndi mu gihugu narifashwe neza, nta kibazo, nta no hagira ngo afatwe nabi. Si ibyo gusa nakoraga, nja mu ndirimbo z'amatora, amabarura, nja mu ndirimbo n'indirimbo y'itegeko nshinga. Itegeko nshinga muri 2003. Indirimbo zakoze icyo gihe ni nanje wazihanze. Urumva ko nakoze ibintu bijanye no kwerekana ko igihugu cyacu uko bagitekereza hanze nuko bakivuga atari ko kiri, ahubwo igihugu cyacu iyo ukandagiye mu Rwanda usanga ari amahoro. Izo ndirimbo cyangwa se ibihangano byawe ko bari muri gahunda za leta, hari agafaranga byaguhaye nabwo? Agafaranga ntabwo navuga ngo nta gafaranga byampaye, kuko byampaye n'amahoro. Icyo gihe urabizi muri za 98 97 n'iki, ntabwo twakorera kuvuga ngo amafaranga, igihugu cyacu kiri kwiyubaka, sibyo? Ngewe icyo nakoreraga no kuvuga ngo amahoro. Naho ubundi nasubiye mu gisirikare narahembwaga. Ahubwo nk'ubwo buzima ntabwo wari wakatubwiye waje gusubira mu gisirikare gute, wakoraga iki icyo gihe? Mbere yuko nsubira mu gisirikare, nkamungutse ngeze mu Rwanda, kuko nakunze ndi mu gisirikare n'ubundi. Mbere yuko nsubira mu gisirikare naraje njya mu rugo mbana n'abandi nkuko bisanzwe, ariko byageze aho nigeze no kubikomozaho, byageze aho bahamagaza abantu bari abasirikari nka Exfar, tujya guhurira mu ngando nkumba, dukora integre, duhuzwa na RPF. Urumva ababishatse bahise bakomeza mu gisirikari, urumva nanjye ntabwo bari kunsiga hejuru y'ibyo bari babonye nakoze. Nari nahimbye indirimbo nyinshi mu nganda aho ngaho, bati nagomba gusubira mu gisirikare, nuko nanjye nasubiyemo. Ni nk'uyu musirikare mukuru mwahuye ukumva ufite amatsiko yo guhura nawe, hanyuma niba nibyo mwaganire tubwire byari bimeze bite? Abasirikare bakomeye nahuye nabo ni benshi, mvuze umwe wenda bagira ngo niwe nahuye nawe gusa, ariko nka afande James Kabarebe twarahuye, twaranavuganye. Utese mwahuriye he? Uri umusirikare mukuru, ntabwo ari nk'ababandi ba mbere bo muri leta ya mbere. Umusirikare w'iki gihe mukuru ntabwo gutinya. Twahuriye hehe? Ni igihe twari turi kuvana ingabo zacu muri Congo, ako kantu kigeze kubaho. Ubwo twagiye hari Goma, turi ku kibuga cya Mwami Ndeze, niho ingabo zose zari zahurijwe, ariko dushaka ngo zize hano mu Rwanda. Nari mfite indirimbo rero nk'umuhanzi kandi umusirikari, nari nateguriye icyo gikorwa n'abasirikari. Nyicuranze barayibyina, tekereza abasirikari n'umugenzi wawe, nanjye ubu nambaye tini, ibintu nk'ibyo ngibyo. Afande aramanuka ava aho yari yicaye, aramanuka nyura mu basirikare, araza ageze imbere yanjye, nabo arabyina n'abayobozi bandi, nyine ibintu nk'ibyo ngibyo. Arababwira ati, mwumva ibyo umusirikare wacu ari kuvuga, wacu. Ati koko abasirikare bacu reka tubatware, atari gatoki kazira kandi nk'uko ari kubabwira. Iryo jambo ryanshimishije kubona generali. Byaranshimishije cyane, ariko hari n'abandi benshi twagiye duhura. Nibura ukomeje kuri General Kabarebe, ibyo bihe byiza mwagiranye, urwo rwibutso mwagiranye wagusigiye iki? Urwo rwibutso twagiranye cyo rwansigiye, umusirikari wese wari uri aho ngaho, ubu ngewe niyo mbonye aravuga ati uyu musirikari n'umusirikari yakoze akantu kandi nanubu baracyakora kandi keza kabaho. Wumva ni ikintu kizima kandi ikintu cyiza gikomeye. Akije muri mwajyanye muri Congo? Twe twajyanye Congo. Hanyuma rero ubugize gutya ukoreye igihugu,
igisirikare cyo kukivamo gute rero? igisirikare nakivuyemo nk'uko abandi bose igihe iyo kigeze bataha. Natashe muri 2006 numva nakivuyemo nk'uko abandi bakivamo, mbese nasezerewe. Imyaka igeze. Reka tuze ku buzima bwa buri munsi bwo muri no minsi. Ubu Ntamukunzi habaye hati. Ubu ndiho nyine nkaha mu Nsanze ndi kubagara amasaka, ubuzima ndiho n'ubu ngubu. Gusa hamwe abanyamakuru nukuja mutuvugana nkatwe twagize wenda bakaje batwibuka. Naho ubundi ubuzima bwo n'ubu ngubu ndi munyine. Muri gahunda y'iterambere none uwo wimariye iki ugejeje ku kibyumweriko? Iterambere nigeze kubakubwira ko kiriya gihe nari kugira iterambere. Icyo gihe twari turi guharanira kugira ngo igihugu cyacu kigire amahoro. Buryo ko natangiye ku ndirimbo zikangurira abanyarwanda gutahuka, bari hanze babwira nti mutahuke, bari babeshya n'ibiki byose, ndetse nigeze bananjyanayo za Congo, za Tanzania na ukumva. Icyo gihe ntabwo ari nk'uyu munsi turi kuganira uri kuvugana n'umuntu ngo mpereza amafaranga ya naya, waje mu gitaramo kiniki ngo aya. Icyo gihe ntabwo ariko byabibiri. Ari nayo mpamvu wenda bari bahari ugasanga abahanzi bari gutinya ngo ngo ninjyeho nkavuga ibi ngo uzasanga ngo bangenzeho, sinshaka kuvuga ibintu nk'ibyo. Ariko twe twaratoboye turavuga. Twaratoboye turavuga. Mu bantu washishikaje gutaha cyangwa se abumvisha indirimbo zawe bagataha, ni nk'abandi batashye bikakushimisha cyangwa se bikakuneza ukumva ko ari umusaruro uturutse mu bihangano byawe? Abantu batahutse bikanshimisha n'abanyarwanda bose batahutse, ariko noneho yenda wambwira uti se nkabahi wabuzi bana bikwibwira bati twatashye tumaze kumva ubuhamya bwawe? Ababimbwiye bo ni benshi kuko na muto bonjyayo najyaga njyayo bakambwira bati indirimbo zawe twarazumvaga, akenshi nizo zatumye twe dutaha. Naho mvuze ngo mu bantu baba baratahutse wenda bikanshimisha, byashimishije n'abandi banyarwanda. Abaje rero rwarakabije bura batahuka, ntabwo bitashimishije n'abandi. Namuko, ubu muri ya gahunda yo gutera imbere no guteza imbere ubuhanzi bwawe ugeze hehe, uhagaze kuki muri iyi minsi? Muri minsi urabona turi mu bihe bibi bya corona virus. Ngo ngeze mu bibi byo gutera imbere. Icyo gutera imbere kwanjye kereka ndasaba ubuvugizi. Naho gutera imbere se natera imbere nibiri mu masakanga. Ntabwo ndi muri studio ngo wenda ngo ndi gukora indirimbo izumvikana hanze hirya no hino hose. Ntaya masaka nibyo birayi mpinga, sibyo? Uretse ko n'ubuhinzi iyo ubushizemo umwuga utera imbere. Hanyuma rero mu bana wabyaye ninde wagukurikije, nirese wifuza guterekenya mu cyawe by'umwihariko kugira ngo nibura inganzo yawe utazazima mu gihe waba utabarutse? Mu bana banjye nabyaye mfite umwana w'umukobwa witwa Mukandayisenga Furaha. Azatekereye mu cyanjye kuko icya mbere azi kubyina, icya kabiri afite ijwi ryiza, anaririmba neza, icya gatatu kandi ni umuhanzi, icya kane azi no gucuranga icyo bita umuduri nawe umwigishije n'ikindi. Ubwo azatera ikirenge mu cyanjye igihe nzaba naratabarutse. Hari abahanzi bagezweho ndavuga abo muri no minsi, hari abo wabuzi wenda by'umwihariko bo wumva cyangwa se mwigeze guhura? Abo barahari turanahura benshi cyane. Navuga nk'aba Mani Marite, navuga nk'aba Chingims, ba Knowless. Ni benshi. Abo mwarahuye? Abo twarahuye ni benshi twahuye kuko twigeze no kuhurira mu itorero turi nk'abantu b'abahanzi, urumva twarahuye cyane. Ninde muri abo ngabo inshuti yawe by'umwihariko? Inshuti yanjye, abantu b'abahanzi ubundi twe turi abantu tugira urukundo, turakundirana. Ariko yenda mvuze ngo tuyisenge inshuti yanjye.
Basenderi ni inshuti yanjye n'abandi nabacingiye musi n'abandi bose abahanzi ubundi yo duhuye ntabwo navuga ngo ntabwo ari inshuti ni inshuti. Ni nkande wabuza akarimbo ke by'umwihariko muri abo ngabo bagezweho abo inshuti za by'umwihariko kuba nzi indirimbo ye nkama nayiririmba se nibura agace gatoya indirimbo z'abahanzi akenshi nyinshi ndazizi abenshi ariko akarimbo ubuzi ko bwoti iyi ngiyi ni runaka sinyizi neza ariko hari ukuntu nyizi. Indirimbo z'abahanzi nzizo ni nyinshi kandi nabo barabizi ko nzizi niba twarigeze guhura tugahora mu itorero ry'igihugu tukamarana ibyumweru bibiri indirimbo zabo bose n'abandi ntavuze nicaye nkitonda ndazizi. Impamvu z'u Rwanda kuzirimba nuko wenda zitari za gakondo nuko wenda ijwi ryawe ritandukanye n'iryawe kuki duha akantu gatoya ko mu ndirimbo zabo gatoya. Okay, reka nje ngusobanurire. Niwo mu buhanzi bwacu twe tutangira guhanga uretse ubu ndi kubibona ubu ubundi cyari kizira kikanaziririzwa gutekereza indirimbo y'umuntu ukumva barayishishuye iyo twajaga no mu marushanwa wenda nuko ntagiye kure niyo twajaga mu marushanwa bakumva mu ndirimbo ugiye gukora wakoze bumvishemo ijambo runaka ry'iyindi ndirimbo ya runaka diregite bahitabwaga bagwagarika sibyo umwimerere wawe niwo wakurikizaga igihangano cyawe nicyo bagenderagaho niyo mpamvu ugiye kuririmba indirimbo y'umuntu runaka gutya ntunze mikoro ntabwo nabishobora kuko no kwiririmba ntabwo nabishobora ariko ntunze mikoro ntabwo nabikora. Ngaturimbira yawe basi yawe uhitsemo jewe se murifuza ko ndirimba iyihe duhitiremo. Abanyarwanda twese twariyunze n'amahoro mwese murareba. Hari abavuga ko abahanzi muri no minsi namwe ba kera harimo itandukaniro mutandukaniye hehe? Ababivuga ngo abahanzi ba kera n'abiki gihe harimo itandukaniro ryo ririho mbere kera mbese imbere y'intambara twarahangaga ariko kugira ngo igihangano cyawe gitambuke kimenyekane nanga se wenda cyumvikane gikozwe byasaba kuja muri studio ya Radio Rwanda i Kigali. Ariko ubu umuhanzi w'iki gihe ari kugenda akaja muri studio yanditse agapapuro kariho amagambo y'indirimbo zaririmba nta melody ntaki akagenda akabira producer ati nshakira beat nshakira beat akamushakira beat n'ibyuma n'ibiki yarangiza agatangira akaririmba aririmbye mu bintu atarepese atagize gute noneho producer we akagenda agakora ibye yamugamba akayahuza indirimbo akagenda akayitunganya akashari mbere ntabwo ariko byari biri mbere ho twaragendaga tukajya hariya mikoro bakazitunga niba ari 3 enye 6 tukakubita live iyo mbyino iyo ndirimbo bikazagenda bikajya hariya ariko ubu ntabwo ariko bimeze. Bisa nkaho rero navuga ko afite umwimerere ari abubu kubera ntaribwo ari n'umwimerere gusa wenda n'iterambere. Ubu turi mu koranabuhanga naho umwimerere mbere n'abambere umwimerere twari tuwufite. Reka turebe ku bahanzi bo muri no minsi ninde wifuza ko nawe indirimbo by'umwihariko? No nifuje ngo nkorane nawe indirimbo twarayikoranye mbona sinzi ukuntu abigenje. Uwo ninde? Oya kuri mikoro ntabwo umuntu najyaho. Oya ariko hari n'igihe King James igeze kwemera ko muzakorana ariko mwazamuganiza mukumva niba twarakoranye byaheze hese ahubwo ko indirimbo itasohotse ibyo byaba ari ibanga ugiye kumfatisha na King James sibyo? Mwarayiretse mwarayisubitse murabiteganya byaheze he? Uko ntunze mikoro na King James uzari mutuje gutyo mubaze ico kibazo urazagusubiza. Icyo nzi cyo nuko twicaranye twaranavuganye twaranaganiye naye ikindi cyo uzamubaze n'abazagusubiza
cyangwa mwarayosutse mwasanze bitavamo? Oya, ntabwo ari uguhanga, si no kuvuga ngo ntibyavamo. Dushobora nk'uko turi kuganira gutya, bene abayisenga turaziranye. Tuganiye gutya ntabwo ari ngombwa kugira ngo tuvuge ngo tuzakora ibi, tuzakorana ibi, gusa hari igihe byashoboka. Ahubwo byari nka ryari twibutse nk'igihe mwagana cyangwa mwapanga ngo umushinga nubwo wadindiye? Nje ntabwo navanga umushinga waradindiye. Ntabwo navanga umushinga waradindiye kuko mu mutwe haracyahari, ibitekerezo turabifite, n'icyo gukora kirahari. Icyo gihe hari muri 2017. Imyaka yirenze igera kuri ino yose, indirimbo itarasohoka? Nta ndirimbo twakoze. Okay. Ninde wifuza no kumwakorana umuhanzi w'inzozi kuri wowe? Okay, ntabwo jya kugwisha bene muzabikosora. Nje indirimbo nayikoranye na Kingi James. Urukumva? Nicaje nyine batsindiraga Primus guma bakabahemba, uzi ko basabaga amantuza. None njyewe nifuje ngo nkuko mbajije ngo bese nifuza kuririmbana nande w'umuhanzi w'iki gihe. Nubwo nifuje kuririmbana nawe twararirimbanye. Ariko turirimbanye nari nzi kubwo yamfasha, sibyo? Iyo ndirimbo twakoze igasohoka. Twari kwa Pastapi. Noneho ngiye kumva numva ngo ngiye ngomba kwishurira, ngomba kugira gute, ndebye navana indirimbo ngiye ntanze amafaranga nkishurira. Aho abanyarwanda bazayumva ntabwo bazava ko ngiyewe namfite aninjo wakuze kira kintu, bazava ngo ni kira gihangange cyatanze amafaranga kandi ntacyo yakuzeho. Ibyo byatumye ngiyewe cyane ko n'indirimbo yari niyange, bituma njya mbihagarika. Ubu se cyafite inzozi zo gukorana nawe cyangwa ufite undi watekereza ko mwakorana? Inzozi zo gukorana n'abahanzi b'iki gihe ndazifite. Ubu natekereza nkumva namutekereje naguhamagara nk'umunyamakuru, namutekereje none reka tumuvugishe tunaganire nawe uri kubyumva. Ari nka batatu nibura bazi imbere kabuti nubwo twavugana, ariko uyu nguyu nibura nakifuza gukorana nawe. Abo batatu rero babyara abandi 6. Ntabwo ndabatekereza ariko barahari. Barahari ariko ntabwo kuri mikoro ntabwo najya ngo mvuge ngo ni runaka. Nindi uri kumva cyane muri no minsi? Ndi kumva nakorana na bene bayisenga. Oya, yewe no munyamakuru umuhanzi wumva muri no minsi uri kumva indirimbo ze cyane iki gihe? Iki gihe ndi kumva nka Jules Sentore, ni uri guhanga indirimbo zijanye ni ibyo tujya duhanga, mva batwisenge n'abandi. Gira ubutumwa utanga rero ku bakunzi ba Ntamukunzi bamenye kera ko muri no minsi by'ubuhanzi yabaye biparitse, igira mu buhinzi ahubwo? Ntabwo ubuhanzi n'ubuparitse, ahubwo ubuhanzi ngenda bukomeje nuko ari iki kibazo cyateyemo, si cyateye mu Rwanda gusa ni ku isi. Ubu ko twagukoraga mbere iki cyorezo kitari kituramo, kitari cyaza cyo kanyarwanda, ntabwo ari kubugubu turi gukora. Naho abakunzi babanje basanzwe bahanzi bamenye ko Ntamukunzi nkiriho kandi n'ibihangano biriho. Ubu hari ibihangano bishye ndi gutegura, banyitege mu minsi iri imbere nzabishira hagaragara. Ariko mbasabe rwose ibihangano nyarwanda babitera inkunga, umuco badutera inkunga, Minisiteri y'umuco idutera inkunga, iduhamagare. Inkunga ntabwo ari amafaranga gusa, ariko n'ibitekerezo. Tugahura bakadutekerereza bati hano mwakagombye guca, hano mwakagombye guca ngaha. Aba bana bato bari kuhanga nabo tugahura bati duhuje burya twagira kuri byinshi, kandi igihangano cyacu cyarenga kikagera no hirya, kikarenga imbibi z'u Rwanda kikagera no kure. Urakoze cyane. Urakoze nawe.